Hanyuma ananirwa guhemba ku mukino uri decisive wa champion. Ananirwa guhemba ikipe irigaragambya igenda habura amasango match ibi. Kandi ubwo registre gatatu twaza tuvuga ngo hari ingingo ngo agira karite ngo squad management. Of course, ari management ko agira ikipe kugira gukina abakinnyi bikamunye. Umutoza arawe garukira. None se siko ari mwinje muri 15 yawe. Nongere mbisubiremo. Eme nuko atari gushaka. Nongere mbisubiremo. Umuntu bitari ingingo none nese kare. Ici Perion Sport ginshamba se njewe ntashamba narje ariko umuntu bitari ingingo nta gikombe ya Harion Sport ariko se hari ingingo buretse kubanza gutangira kumwikoreza umutwaro none se yasohora kireshaka itari gikombe kutuvuga ari wotegereza tubanze turebe hari ingingo niyo mpamvu nakubwiye ngo sinshaka kubijyamo cyane reka tubanze turebe hari ingingo nk'umutoza ahawe ibyo yifuza na ekipe eske aguriwe abakinnyi mbere na mbere tubanze turebe squad Rayon Sport izubaka aho tuvuga tuti aha aha ngaha ni sawa ibisigaye tuzabibaza hari ingingo nibitagenda neza ariko uyu munsi utangiye kuvuga ngo hari ingingo ntazabishobora kandi yarashoboye gukukuza akageza ku munsi wa nyuma wa shampiyona atanira igikombe muri kondisiyo twemeranya ko Kiyovu yahembye mu bihembwe yeme ntabwo ugize ihemba ku kwezi yahembye mu bihembwe bitatu yahembye inshuro eshatu muri sezo ubu bivuze ngo Juvenal niwe wirengagije akavuga ngo ntabwo wirengagiza ikipe ngo miliyoni 23 ntabwo ari buri wese wazihemba buri kwezi hari igihe bigorana ubu Kiyovu ifite abakinnyi bariya yabitahembye yabitahembye ugize gutya utakaje match nk'izi ebyiri zigaragara ko arizo zaguha igikombe ariko se erego ibyo ushaka n'abandi baba babishaka wagira ngo agende yikoreye ku bitugu bye cyangwa ku mutwe barabakinnyi iyo bisi yigomba kuyikora cyangwa kugenda se yaranze kugera Apeli yatsinze reyo sibyo yari iyoboye ko gutsindwa na Musanze byawe tuma itakaza igikombe ko yatsinzwe na Musanze ko yatsinzwe na Mukura yatsindiye he aho yatsindiye Mukura yatsindiye Kigali Musanze yatsindiye Musanze oya rero tu rero tu merci buretse gato baranganyije rero tu baranganyije Oya, ara kuvuga Apeli n'unuzo na Mukura na Musanze. Ndavuga ama. Ayo mechipu ri kuvuga, ayo mechipu ri kuvuga. Batakaje amanota y'umba. Ese bari Mukura ni yakanga. Mukura? Eh. Mukura ngira ngo ni yagatanu. Musanze ni yakanga se gatandatu. Sawa. None ibaze none chipu ri kumanuka. Uzi kuri muri match zide zive zitanga igikombe. Ibyo ngibyo ntabwo ari we. None se none se ndi. Abakinnyi banze kugenda. Utamushimira se. Udashimira hari ingingo ko yatsinze match zikomeye zose. Hari ingingo. Kutamushimira. Nyine ibyo nabimushimira. Reka Karenzi. Hari ingingo yaragiye yicara kuri tsinda. Kuri nivo umva kuri nivo hari ingingo. Kuri nivo ya Karenzi afite ubushobozi bwo gutsinda iyo match. Umva yewe. Iyo kare na match mukayitsinda iyo match. Wenda mureke mbabwira akantu gato hari ingingo muzi umwanya yamaze yicaye muri bisi ategereje ko yagira amahirwe abakinnyi bagatangira kuza yamaze hafi amasaha abiri muri bisi ya Kiyovu yahagurutse inyamirambo saa kumi mu mugi saa kumi n'ebyiri ibyo ni irihe somo umutoza nyine oya ntabwo ari cyo wese niwe wabujije ntabwo ari we watumye ni umutoza ntabwo agomba kumanajinga abakinnyi ntacyo batakoze ariko hari asigaye iminsi cumi n'itanu ni gute uri gushaka kunyumvisha ko Juvenal ari udashobotse banza wumve niba Juvenal wumve ari udashobotse eme barayarisite niba mukura barayarisite abakinnyi deja bahembwe nabi sezo yose bigize bahembera igihe none hasigaye iminsi 15 ngo shampiyona irangire barishyuza ukwezi barabarakorose uyu cy'umweru muri 15 no iminsi 3 bagomba gukina muri aka cyo iminsi 3 barabarako iminsi 2 ya shampiyona isigaye izarangira Rosese hazaba hitiwe mu kundi kwezi kwa kabiri kandi shampiyona izabirangiye abenshi barangije amasezerano bazahembwa bate Rusizi karo byajyaga biba kuki bitihanganaga ngo mukine kuki mutihanganaga ngo yabanze gukina nonese biriya byo byajyaga bisohoka byageze gute ikipe akavuga ngo ntiribuze umva ikaza kugera ku munota wa nyuma ngo yazamutse byarabaye byarabaye bavuga ngo ntibari buze Kigali espoir bireke turi kuvuga ibya Rayon Sport na hari ingingo nge nkubwira yuko hari n'igihe Karenzi we ntagiye uzi Rayon Sport igihe twari ibikombe bya shampiyona wenda bitagenze neza ngo amafaranga abonekere igihe ibyo gihe ntabyo uzi ni bagake sibyo se oya ni bagake nonese ubwo ni inshuro nk'imwe gusa
Fata urugero reka ngwe nkurugero reba nka Robertinho cyangwa mu kipe Rayon Sport ni umuntu wari uri capable yo kumanaginga bene izi situation kugeza ubwo ibintu nk'ibi utari kubyumva mu kipe nka Rayon Sport Robertinho Direka pabre kuri managing. Robertinho arafite komite byihore. Yarafite komite. Aburu mwakabona undi. Urabora mu kugi. Fred Nesta komite komite yarayifite. Na Prosper akabara hari. Bikagenda bitese. None ho mugi ubuze Juvenal babira muri Kiyovu. Nta wundi. Ikintu cyari kera kuvuga ni kingiki. Hari ingingo hari urwego ariho. Ni umutoza mwiza ariko ntabwo ari we uzanye solution mu kintu. Sinababwiye. Sinababwiye mvi imusanze nkagera inyamirambo hano bitoka mukasa kasanga Kiyovu na hari ingingo yarahari nabandi bakinyi nkabake bashobewe babuze no bavugisha kuri telefone bavuye gukina igikombe cy'amahoro batsinze match bamaze kwirukana muri restaurant ngo nta bushobozi bafite bwo kugura bwo kuboko bakwishyura uwo mutoza akora muri iyo situation iri mentale akagerageza kugubuna umusaruro none aramutse ageza muri police byagenze bite muri police uyu munsi police ni ya karindwi kandi hari ingingo hari ntabwo yabaye ya karindwi kandi nta mukinyi wasohotsemo muzima ariko tuzi polisi ngere zirita nziza senzo anziza none se reka turebe na polisi ya kasa cyangwa seninga ugeze ibya gatatu se reka nkubwiye polisi ubu ni ya karindwi kandi yariyongereye Juvenal Juvenal kuva afashe Kiyovu hari ingingo n'umutoza wa gatatu umwicaje umwicaje uwe n'umutima we uretse uwe n'umutima we akagereranya ababanje bande akibuka ibyabereye ibyabereye ni karekezi nande igihe cy'akarekezi nande karekezi ntabwo yirukanwe kuri umusaruro ibyabereye nese oya byihora nese muri sport byagenze ibyo kugira abo bo barara basakuza ngo barabaroga induru zivuga ibyo bintu bigeze ubyuma muri Kiyovu squad ya Kiyovu yari sude yari hamwe ufite no kumenya ko batahembye kugeraho ugeze ngende kukubaza ikintu kimwe Juvenal numusazi wo gufata umwanzuro wo gutandukana uwo mutoza twese turi kubona ko ari umutoza twica mwiza cyo gisubizo nawe waduhaye iminsi uzareba nakubwiye ngo Kiyovu izarwana no kutamanuka uzabireba ibintu bose zigiye kuza icyo kibazo cy'abantu kuza nibwo uzabona Juvenal uwo ari we erega jo noza ari ngingo nta nubwo yarafite gahunda yo kujya muri reyo yarategereje bize ngo ni reyo arebere action buretse arabanze arebere action ya Kiyovu ariko hari ingingo yatunguwe no kumva Juvenal yatangiye kugirana ibiganiro n'abatoza bo muri Tanzania bagomba no kuza hari n'abakinnyi bagomba kuza bavuye muri Tanzania bakatiwe n'amatike y'indege bari mu nzira hari ingingo yumva Juvenal yatangiye kuganira n'abandi batoza utinyuka ntabwo agombye kuvugira Juvenal ngo bishyo cyangwa se ngo ngurutse cyangwa ko naniwe kugira Juvenal watinyitse kujya gusinyisha abakinnyi yananiwe guhemba be ngo bajye kuzana igikombe rusizi uwo niwe urimo kutubwira koko ngo niwe warufashije umutoza abakinnyi bananiwe kurira bisi ibibazo byabakomeranye bamwe bafite ibibazo byabo wenda bishingiye ku mishahara atabahaye bananiwe kujya muri bisi kugira ngo bajye gukina umukino wari mu gusinyisha ntashaka no kubegera n'ikipe ariterana ntiyagira usizi ngo bakine cyangwa ngo mukine cyangwa murore bagiye kuzana igikombe uwo mutoza uri umutoza wa politiki kirenze umuperezida araguhembera umukinnyi miliyoni eshatu No, nakubwiye ko aragurira type y'umukinyi we bifuza utarahana mu Rwanda. Hari ingingo rero. Erega reka nkubwire Karenzi. Izaba demande yo kumara mu Rwanda. Tubwiza abantu kuri Karenzi. Uyu mupira wo mu Rwanda abakinyi bawukina cyangwa abakinyi bawurimo difference ni akantu gatoya. Kumbwira ngo yenda ngo ngafashe ngo Thierry ngo ni umukinyi mwiza naka kanya Clement ni umukinyi mwiza bose bavuye muri Marine. Naba bamanzi Thierry bavuye muri Marine, sibyo? Kandi abo bose ntabwo babakinyi beza kubera bahuye n'umuntu utwara ingingo. Nuvuga ngo detail irimo nizo qualities z'abanyamahanga. To be honest, ikipe yitwa Kiyovu niyo kipe ifite karite nziza z'abanyamahanga ndabihera he ndabihera kuko yarambwira ko yarafite Shabarara se yarafite Lamine Moro none se gato yarafite Ayishiganiyo uko yatsinze ibitego bingahe muri sezi yafite ibitego bingahe ariko nta ngere kukubwira ngo ibitego bingahe none se cyaterwa n'uko umutoza yamukinishaga cyaterwa na sisiteme y'umutoza avuga ngo wenda niba bushyize ku ruhande aho bati ngere resilita nawe zitanze kandi koko bashobora kureba ukabona umusaruro rero utanze ariyo mpamvu bakubwira no kumutwara nyine erega kare cyaba ari ikibazo uriya muturi umutoza ukomeye ugasaba abakinnyi bakomeye bahenze bakabaguha ntibatange umusaruro nawe umutoza ufite ikibazo mbese bakugura umukinnyi nka pico amafaranga yarakuriya uretse gato ntabuze umukinnyi nka Kutinyo Karenzi reba transfer ya Kutinyo uko byagenze uyu Kasongo ntabwo ari ingingo yavuze ngo muzane uretse gato abakinnyi batarafite n'izina rizwi bataraza mu Rwanda niba uri kwita abakinnyi aho abakinnyi muri kuvuga kiriya muri shampiyona y'u Burundi idahemba ntabwo ari Burundi ntabwo ari Burundi Burundi uravuga ba pico ariko nabo byarisanze muri Kenya bariruka atashyira amafaranga yabaguze uguze yaguze abakinnyi b'abarundi bangaye kwanza ariko ufitemo pico ufitemo ntawahakanye ibyo nari nabivuze nashimye
Juvenal ibyo yakoze. Ni nayo mpamvu yageze ku munsi wa nyuma akirwanira igikombe. Ariko yeme hari ikintu bita manière. Manière ni ukuvuga ni uburyo ukora ni ukuvuga abafaransa bavuga ngo joindre l'utile à l'agréable. Ni ukuvuga icyo umumaro ukacyongeraho icyiza noneho ugakora noneho icyiza kurushaho. Uguza abakinnyi beza. Ntubahembere igihe. Ariko ntubahembere igihe. Hari biba bipfuye ntabwo ushobora gutwara igikombe cyo mu Rwanda reka nkubwire tugiye muri detaye zo hanze y'ikibugo uko bategura match nta kipe yarushije Kiyovu muri uyu mwaka guspending amafaranga menshi ntibazakubeshya uwo ninde ni Juvenal ibyo ndabyemera ariko experience yo gutwara igikombe hari icyo bisaba hari aho biri ngombwa ukagera siko tamutse urugero ngo cyane ne siko yitsindaga uragera kuri etwari ukarerasha ukarekura ibaze nyine ngo ni ikipe ibaze ariko kare ibaze nyine icyo kintu uya ikipe ko yarwana ni toza n'ikipe kutamanuka yano kunanira reka dusoze ingingo nuvanga uri umutoza ukomeye umwe presidente gutegura match ya Etoile ikakunanira yaraguhaye abakinnyi nkabari s'il vous plaît nawe nagukemanga nibyo ngibyo nta kindi narenzaho rero jewe umuntu utanteguri tuzabigarukaho ariko ingingo tuzegana ku ngingo yo shoje byangombwa byose by'umutoza icyambere cy'umutoza ubundi nukugira icyo bita umutima nako kunova ngo umugore w'umutima ahantu rukabuhari utitengo hari mu bibazo yarabiboboya muri mukura badahembwa batwara igikombe barasohoka muri polisi yari ntabwo cyo tubona ibazo nk'ibyo twabonye nyuma ye avuye muri polisi ubwo mbere polisi yandagaye ritaye ngo hari imishyamba ngo haje gutenga umutuyobozi ntagize ngo abakinyigo ntibahuza ngo yose na byabayemo muri Kiyovu nabwo byaragerageje kwihangana retired umutima arawufite retired aha yakoze ikintu kiza ko erega kwigana bagira gute oya basiba imyitozo oya ikindi akaba tactical consistency uko akina turabizi twese kandi umuntu ukina umupira mwiza akagutsinda statistically niwe mutoza watatse cyane muri iyi sezo ufite statistics ibyo byose arabyujuje mu gushaka intsinzi yagize ikibazo cy'ubuyobozi bisa nkaho batari ku murongo umwe w'imyumvire ahubwo rwose retired yatoraguye atunamye mu Kinyarwanda niko bavuga yitoragura ingoma mu giteme Juvenal Nyinoze tunayiveho ingingo tuyiveho tujye muri operation y'umunsi ariko hari ingingo ntabwo agiye wenyine amakuru ufite nuko uyu muhajiri ashobora gusinya ni time muri iki cyumweru Shabarara nawe nuko kandi nawe kwibaravugana uyu munsi Shabarara arasinyawe bibi Shabarara bishakutarenze ijo rwose bya Shabarara nawe yavuze tuwe mutoza atantoje ubwo naba ngendesheje muhajiri nawe kwa gatano nta gihindutse bizarara bivuye mu nzira keretse abuze amafaranga kimwe na okwi ashobora kubazamo ngo ikibazo cy'umushahara n'uyu munsi nibwo baza guhura barasangira uyu munsi hari ingingo haraho bamutumiye aravayo Tabget inoze ya mbere gahunda ya mbere n'ukwicarana na uki n'ubuyobozi bwa Rayon Sports bakabakorisha ngo hari ingingo yasinyeje ubundi yagiye kwa retired kumayaga niho bahuriye abakinnyi rero ubwo busatirize ubusanga urumva urugendo yakoze kugira ngo bajye kumvikana kandi kontra yasinye ni nk'iyo yasinye muri Kiyovu asinyira n'abandi batoza staff ye yose arayisinyira no kuvuga ngo niba nyirukana mu Rwanda Vladimir uyu rwaka na Pablo Pablo Ndumana bose ubwo na birumvikana tuzabigarukaho ari cyo gihamya ntashidikanya retired na mubiri fura ntakwepe kandi bakabareba bakiranja koko bakagira mikoro igikombe cy'uyu mwaka utaha icyiza cyane yo surakiza icyiza cyane icyiza cyane yo aho bitandukaniye na Kiyovu hari ingingo nabishobora nk'uko ajya bikora nuko yabigerageje muri polisi akirwanaho agatsinda match eshatu enye zikurikirana kare kuki ubyita kwirwana nuko irwanaho impamvu yo kwirwana ushobora kugusanga bimeze neza umuntu umwe uravuga ngo karenze yarahindura ati match babazi teguye undi uti kwirwanaho oya icyo nshaka kukubwira gutwara igikombe no kuba consistent match kuri match nagira consistency game in game out ubwo ubona ko arandura kwise match shesha tuyikurikiranya wine niyo muri cyo erega ikintu cyabiteye cyagiye ikintu cyabiteye cyagiye urabyibuka no kuri match yatwa rero barahembaga kugira ngo usiye neza kumwirukana ntabwo barahembaga kumwirukana eme reka nkubwize ukuri utsindiye Rayon Sports match zirindwi zikurikiranya igikombe baba gitwaye byarangiye nta gusubira inyuma kuri niyo nka niyo urabyibuka uratsinda urabuka nuko muri champion byari bimeze nabi uribuka rayo itsinda match eshatu mu gikombe cy'amahoro ikajya guhura na Peri uribuka mudu yari hari
shampiyona bayivuyeho barabibona bari ku gikombe cy'amahoro ari ku muriro waratse mu minsi match eshatu gusa z'igikombe cy'amahoro Bugesera na Musanze bageze kuri APR umuriro watse Rayon Sports yahagurutse niyonka Rayon Sports ni Rayon Sports nukagiranye n'ayo makipe yandi nibindi bintu nuvuga ngo nibimukundira gatsinda match zibanza yagira gutya ryo yakoze yagira mugitsa kuko yabuze Juvenal akabura undi muntu yaba wamubira uhande ariko nko muri reyo ushobora kugera gutya mumeze neza bitadi yabura uzavantage prosperi uzavantage afite muri reyo abarayo bose baramushaka Prosperi gacinya bose baramushorera umujyana bose baramushorera umujyana kwanuze bamujyanye kwa Edited gusinya ntuza yose operasi yose nayize ariko umva ikintu gye rikare ubu Kiyovu bari kurira ijisho rimwe kutinyo arahasigaye Kasong ahasigaye kubera amasezerano adafite amasezerano yakurikira hari ingingo kandi aba bantu ntago bazakina kandi bahembwa amafaranga menshi banaguzwe n'amafaranga kuki batazakina ubyo byo ntago niyo ni yindi ngingo ariko ndikubwira ngo bari kugura abantu bakina izo position basanzwe bakina nk'uyu wasinye na Chibubu akinira position ejo naho zingana n'abakinyi bacyo baravuga bati hari ingingo nyine ni umutoza mwiza ariko buriya uzi ikintu cya mbere gikomeye Karenzi ariko ni Karenzi ikintu gihari nawe ikintu gihari abantu niba hari Rayon Sports Rayon Sports Karenzi kwicana nawe bakore munsi na muhajiri muri iki cyumweru cy'ubuntu ngo okwisha barara muhajiri bagombye kuba bagezemo basangana babonana nabandi ritayadi iki cyumweru shatse gikoresha mu kwigarura icyizere cy'abareyo ibindi ubundi Bose bategereje telefone hari ngiye aho bagiye baherereye aho Serumogo bande barajya muri Serumogo arajya ndabije muri reyo Serumogo arajya muri reyo eh byo ndabije koko ahubwo Juvenal ravangaza twari igikombe murare ubwo aramanuka murare igikombe murare nyirakiraboneka ahubwo dere ikintu cyakora cyiza namanuka none ntuza ino uyu muhungu wa gatatu gatatu kandi nawe ikindi kintu mushimiyeho kwirukana uwo Jiribere na umanure muri murere nge mpunze gatatu Gilbert yaramushaka yatekereza Christian ariko bisa naho yanze retired arakana koze umva agomba no gushaka n'umwaxiyare kuko nka 99% kwijana Clement barakina na APR ntagashobora zagenda oya Clement yarabaseze ariko bafite umwana baguze muri Marine hanyuma akunda bazamuha amafaranga niba bamuha amafaranga ikindi kigarukira nabwo inari ifite nakimenye aramujyana uko ziri ku muntu ari oya azagenda babaho amafaranga niba yajya kumera muri kontekst nakimenye aramumanukana ko nzi ko na Olivier arajya muri mukeba muri cyo buse oya akize ngo mukeba ni nde wonde APR usubwo ariko nawe rero bibintu bikubekeruye sigaho ariko icyo navugaga ritade atangiye kuntungura niba abonye ko Sezo yapfuye kandi akabona ko nta mutoza yari afite icyo kintu nababwiye nta mutoza yari ifite nawe akaba yabibonye kuko uramu ni umuntu w'umusonga batamwemeraga kandi bari hafi ya Retired uyu Prosperi ntabwo yigeze yemera na rimwe nubwo nawe Prosperi ndimo mutegura operasiyo ari mu bantu nawe bateza ibibazo Rayon Sports ari mu bantu bakemura ibibazo bya Rayon bateza ibibazo Rayon Sports maze ubwo ni nzaguha operasiyo ari ndikuvuga n'ibyo byose nzaguhindagaza umumaro wa Prosper ntabwo yagiye intervene ibintu bikomeye hari gutsemura n'igikombe cya champion kandi hari gutsemura abawe na Tadei hari gutsemura ko afite umumaro ariko nzakubwira impamvu ari nawe ufite akaboko gakomeye mu kujya kwa hari ingingo muri Rayon Sports of course yes ni umuntu w'umugabo nyine uragira ngo bagumane pacha udafite ikintu na kimwe twamushimye oya ibyo kuri icyo ndamwemera kuri icyo ndamwemera Prosper ariko ibyo ntemera nabyo nzabikubwira okay ntabwo ari pari hazari abantu bose bawe baradaye usanga uyu ni umuntu w'umugabo uwo uyu nguyu niwe bita silent killer ni mubi cyane akora ibintu cyane ariko ntabwo ariko ntasakabaka barije cyageze na operation ya Karenzi barije cyageze aravuga ati umuntu ukina position irenze kuba ari umukaseri gusubira inyuma muri defense
ati simpari yes ngibyo rero operasyon yagerageje muri situ yigemo abantu batangiye kusa n'abarakara abari